Ni administrator w'akarere ni kicukiro ni eh mudamu gomba kuba ari hano ari he aha nahoraga nifuza kukubona ngo nkubaze nawe uribuka ubwo naje muri kicukiro ndi kumwe n'aba prime minister ndi kumwe n'aba ministers n'abandi tukaza tukabona inzu ahantu ku muhanda iraho imaze igihe bambitse ibintu bisa nk'iby'abantu b'abasazi bambara urayibuka twari kumwe twari kumwe nyakubahwa minisitiri waraduherekeje twari kumwe ndabyibuka yego ndabyibuka nyakubahwa perezida wa repubulika ibyo twasize tuvuze aho ngaho urabyibuka nabyo yego ndabyibuka hanyuma y'amezi nza kongera kuhanyura nsanga nta kintu na kimwe kigeze gikorwa nabyo urabizi ndabizi nyakubahwa His Excellency aha ye rero ntabwo nigeze mbyumva ndongera mbwira prime minister mbwira n'abandi bashinzwe ngira ngo na minister of infrastructure nawe wari uhari cyangwa wari utaraza wowe icyo gihe uri mushya ariko nabyo ntacyo bivuze kuko uraza ugakomeza ibyo usanze bigakomeza uko bimeze ntihagire igihinduka abari bahari abari bo bose najyanye meya w'umujyi wari uhari urabyibuka nawe hagashira amezi nkagaruka nkasanga ahubwo nibyo twumvikanye bigomba gukorwa byasubiye inyuma ndashaka ko mubinsobanurira icyabaye mpere kuri wowe uba wicaye ndaza kukubaza murakoze nyakubahwa perezida wa repubulika icya mbere na mbere turasaba imbabazi kuko habayemo gutinda nta mbabazi nkeneye gusobanura wowe nsobanurira ibyo nakubajije mukimara kubitwereka twegereye uriya nyiri uriya mutungo yitwa Yannick dusanga twagize uburangare kuko icyangombwa cyageze bite dusanga twagize uburangare kuko icyangombwa cye cyari cyararangiye duti ajya gusaba ikindi aha kiboneye uvuze ngo mwageze mute mwaramwegereye twaramuhamagaye oya vuge ibyo wavuze mbere twaramuhamagaye baramwegereye bagiye barahenda bagiye bomboka baramwegera twaramuhamagaye nyakubahwa perezida wa repubulika dusanga yari icyangombwa cye cyo kubaka cyararangiye ariko wamuhamagaye hashize igihe kingana iki maze kubibabwira ntabwo byibuka ndabyibuka mwadusuye ari ku cyumweru tumuhamagara ari ku wa mbere ariko dusanga icyangombwa cye cyararangiye nyuma y'iminsi mike icyangombwa cyararangiye cyararengeje igihe ubwo ninjye wabafashije rero no kubimenya ko iyo ntaza ntabwo muba mwarabimenye nicyo twasabiye imbabazi nyakubahwa perezida wa repubulika ariko imbabazi ni iziki ibyo nta by'imbabazi byihorere ndashaka kugera ku bikorwa mwaramuhamagaye musanga icyangombwa cyararangiye ubu icyo kibazo ni kimwe tumutegeka ko akivuguruza akora extension arabikora yahise akibona ntabwo byatinze nyuma rero ntabwo imirimo yahise isubukurwa ukurwa nyakubahwa perezida wa repubulika nacyo twasabye ubu ikibazo cyawe ni iki wowe ufite nk'umuyobozi w'ikibazo cyawe ni iki
ikibazo mfite nuko ntabikurikiranye hakiri kare uba nahari ariko ukorera urahaba kurikirana ibyaho nibyo umuntu yaje akagufasha akabikwereka nabyo ntubikurikirane ibyanzinduye bikanzana nkaza no kubikwereka turi kumwe n'abayobozi bandi bose ndavuze ugatinyuka ukagenda ukaryama ugasinzira gusuka byibagirwa ugataha ukabyibagirwa kugeza igihe nzongera nkabibaza abantu bakongera bagasubirayo koko ugatinyuka ukabukiri hariyo ukiri n'umuyobozi turabasaba imbabazi nyakubahwa perezida wa repubulika imbabazi zirampikize imbabazi usaba ndazivanamo iki ndazikoresha iki urazinsabye ndaziguhaye havuyemo iki haravamo iki haravamo ko uhinduka ukaba umuntu muzima uzagira icyo ukora haravamo ko ndashaka ikivamo nakibuze ni iki imbabazi zo niko kazi twirirwamo ni imbabazi gusa uba hariya cyangwa bahanze nawe bambwiye kuriya nyiri inzu abahanze cyangwa ntuyemo hariya nyakubahwa iki ntuye muri Kicukiro nyakubahwa perezida wa repubulika wowe yego inyiri inzu we uriya mugabo uriya mutungo nawe nihaba aba muri Kicukiro so mukibanira muri Kicukiro gusa ntagira ikintu mukora niyo umuntu yaje akakibereka ntagira igikorwa icyo habereye ni iki se none nk'umuyobozi uhabereye iki icyo nyakubahwa perezida wa repubulika ntabwo biri mu byihuta nk'uko natwe tubishaka ibyo mushaka simbizi ibyo mukora cyangwa mudakora nibyo mbona naho ibyo mushaka icyo ntabwo nabimenye ibyo mushaka jye ubundi mpuye kuba mbibwirwa n'ibikorwa mbona naho ibindi se nabibwirwa ni iki ibyo ushaka mu mutima wawe nabibwirwa ni iki meya w'umujyi wari uhari nawe so ninjye wagombye kugusubizayo ahantu twagiye mbere utwaye Your Excellency nk'uko mwabitwibukije tugezeyo twasanze oya banza usubize ikibazo nkubajije yes sir nabanje kubibereka ngomba no kugaruka kubibibutsa kabiri ubikora ubwo niko byagenze Your Excellency niko bikwiriye kugenda ntabwo ariko bikwiriye kugenda kubera iki ariko byagenze rero twarakurikiranye ariko imbaraga twashyizemo barakurikiranye aho basubiyemo aho narinze kubabwira mugasubira mwari mwarakurikiranye twaramushatse mwari mwarakurikiranye nicyo mbaza mbere ntabwo twakurikiranye uravuga ibitari byo kubera iki ntabwo twakurikiranye ko munatubaza turashaka ibibazo nanjye hari aho byagera nkatera ibibazo buriya ubona utera ibibazo abandi bantu nanjye nshobora kubatera ibibazo navuga jya uvuga wabanje gutekereza naragenda habereka umara igihe mudakurikirana ndinda kongera kubisubiramo mbwira prime minister bwa kabiri nyuma y'amezi uratinyuka ukabisimbuka gusa ndakubaza utinyuka kuvuga ngo niko byagenze ko byagenze gute kubera iki Your Excellency mwarabitweretse hashira amezi ageze kuri abiri koko nane hashize amezi ane sinzi ukuntu bara hashize amezi ane nibyo Your Excellency twararangaye we are sorry for that
kurangara birimi iki mu buyobozi harimo allowance yo kurangara naye tufite wowe buri munsi ku kintu cyose bagomba kubamo kurangara nago ariko byakagenze your excellency twararangaye kuko bigenda iki gutyo rero nicyo kibazo kuki bigenda gutyo muba muri your excellency abona n'igisobanuro twagira kuko habajemo kurangara muratwibutsa koko abari bwo twongera gusubirayo kugira ibyo dukora akazi ibyo mushinzwe ni ibikize mushinzwe ibiki mushinzwe kurangara kwa kazi nago ari byo your excellency so nicana ni munyumvire nk'ibi ibyo nababwiraga ni munyumvire nk'ibi ngiye mwebwe abayobozi bandi muri hano mbwira tubinyure hejuru tuze turirimbe muvuye mu mahugurwa dutahe ibingibi tubyihorere amaherezo araba yahe amaherezo yiba azaba yahe dukomeze dutya kugeza ryari ariko iyo mwibaza muri aho mutekereza ariko se ko benshi hano mwese bacyari bato aho nahereye nyuzamo ijisho nta mukuru muri mwese abenshi muri mwe muri igice cy'imyaka yanjye mfite muri za 30 aho ngaho ubwo byeneye kubye kabiri 30 n'ibindi kubye nkubye kabiri muri aho ariko nta mbaraga mugira nta ibintu biraho bikaba mu mubiri no mu mutwe byose bikaba ibintu bihari mukabyemera ibibazo se igihugu gifite gihanganye nabyo ubwo uruhare rwanyu rubaye uruhe ubu ibintu bizajya bipfa muraho mwe mureba muri abantu beza batajya bagira icyo bavuga batagira uwo babwira batagira haba hagize igikorwa kikaba icyaha gusa ubu mwumva ariko niko mwaremwe niko mwiyumvamo nibyo mwiyumvamo muri aho gusa mu cyongereza nibyo bavuga neza ngo neither here nor there ntaho muri ubu tubatungira ibyo gusa ngo ntaho muri mbega ubuzima bupfuye ubusa ubu intego yanyu ni ugupfusha ubusa ubuzima bwanyu twakoze rero n'amakosa ejo bundi muri ibi bihe bishize mwabonye ko abanyarwanda basigaye babaho bakageza mu myaka 70 mwarabibonye ubu pe ni 70 igiye gupfa ubusa mwabyihereye abandi se bakayibaberaho mwe mukigendera bya bindi kinyarwanda babyise neza ngo ni ukwitaba Imana mwayitabye hakiri kare
hakaza bashaka kubaho bashaka kugira ibyo bakora bizima naho mwebwe ugategereza imyaka 70 kugira ngo uzayitabe ukora ubusa wagiye kare kwigendera kare gutwara imyaka y'abandi imyaka yo kubaho rero bayobozi muri hano mugerageze abantu urebe ko mwa hari ibibuze uhora dushakisha iyo bavuze ibintu by'amikoro bavuga amafaranga yo kugira gute ibyo byo birabuze ntibigeze ku rwego twifuza turashakisha twajya gute ariko namwe muri ibuze mureze tugashakisha ibyo dushakisha bituruka handi cyangwa ku bindi bikorwa ariko mwebwe muraho ariko namwe mwaribuze umuntu yibura ate muri ibura mute ibyo ubwo bwose mwebwe mukwiye gufasha abaturage aho babaho bakorera mugakorana nabo mukabayobora abahinga bagahinga kijyambere bakeza bakasarura bakave aborora nuko abacuruza bafite inganda zishobora kugira ibyo byo byikora turashaka gukora ibintu hano turashaka gukora hano ibyanyu mwamenyereye byo guhora mwambuka imipaka no kugura ikibirite ukambuka umupaka ukajya kugura ikibirite ariko pave mu mutwe niyo umuntu yabagira ate nta cyo ntakijyamo ubu ushaka kwambuka imipaka mujya kugura isabune mujya kugura ibibiriti mujya ntimushobora kubikora hano mushobora cyangwa wabikoze ari Kigali ntashobore kubigeza mu turere ahandi ngo babi isoko riri mu Rwanda no hafi y'imipaka mbere na mbere ni isoko ry'u Rwanda ry'ufite ibyo akora mu Rwanda akwiriye kubaheraho uranyumva icyo nshaka kuvuga ni isoko ni ukuvuga ngo wowe uri hano umuntu uri Nyagatare nkwiye kuba mugezaho ibyo nkora cyangwa ncuruza nutajyayo nutabimugezaho nudashaka uburyo bimugeraho ku buryo ndetse wagira ibikorwa uhakorera cyangwa santere uhashyira itanga ibyo ukoraho ngaho ikizavamo uwa Nyagatare azajya yambuka umupaka ajye kubigura hehe hakurya ubwo ahubwo wamuhinduye isoko ry'abandi nicyo bivuze imipaka yose uko tuyifite niba mushaka mwe gukora ubusa mukajya ukaba isoko ry'abandi gusa bajya gukora ikintu cyose n'amazi ugasanga hano abantu barakora amazi inyange irakora amazi hano ariko ntishobora kuyageza ku mupaka niho kuvuga ngo barese ngo abo mu mujyi gusa bari banywa ayo mazi abandi mwishakire bazishakira barambuka bajye gushaka amazi hanze atari na meza nk'ayo wowe wakoraga kuko niko ugize abawe bo mu gihugu cyawe icyo bivuze abacuruza
ministeri ishinzwe ubucuruzi eh mwakwigisha mute inganda n'ubucuruzi niki mwigisha mute abantu cyangwa mwibera hano mu mujyi gusa mukadamarara n'abantu bakirwariza ariko usibye ministeri bishinzwe namwe bayobozi niko mukwiriye kuba mubyumva ndetse byatinda bya mugatera igitero muri ministeri kubwira ngo hari ibintu dukeneye warukwiye kuba tugezaho hari aho igihugu gifunga nk'ibindi bihugu byose uko byagiye bifunga waba udafite ibintu mu gihugu utegereza ibiva hanze ntibize ubwo ingaruka zabyo nizo ngizo murazumva ariko bigiye bisanga dufite ibyangombwa mu gihugu twigezaho icyo gihe ubukana bw'icyo cyorezo buragabanuka ntabwo buba nk'uko bwakabaye ariko igihe cyorezo kidahari nabwo birunguka birunguka abahinga sigeye mbona ngo bijya hanze ndetse mu bihingwa bisigaye byiyongera ntabwo turagera aho tugera biriyongera ntibizabashuke ngo mubwira ngo byiyongereye ngo 200% bagahamagaza bagakora pate bakadutumira twese ngo tuze ko byongereye ariko wajya gucukumbura ugasanga ni 200% z'ubusa 200% of nothing is what aba hari iki 200% by'ubusa ni iki ni ubusa so muzamu abantu bakore hari ariko nibara biba byagaragaye ko hari ibishoboka tukwiye gukora ibishoboka na usaba abantu gukora ibidashoboka sibyo reka mbe ndeke aha hanyuma yarango reka mbahe break iminota 15 mwinanure hanyuma tubareke twongere ndashaka noneho jye navuze narushye ndashaka kumva ibyo muvuga namwe mumbwire asante